reka mbasuze mbifuza gukomeza kugubwa neza babwira ngo igitondo cyiza nshuti bavandimwe bakunze ba Pacis TV. Ikiganiro cyo ni igitondo cy'urumuri tubana ku wa mbere ndetse no ku wa gatatu, amasaha yo ntahinduka ariko tekinike yo igidutenguha ugasanga dutangiye dutinzeho gatoya, mvuga ngo munyihanganire kandi mumbabarire kuba hari iminota igeze mu 10 yose tutatangiye, ni tekinike ntago tujya inama. Uyu munsi mu kiganiro igitondo cy'urumuri ntago bisanzwe, turi kumwe n'umutumirwa navuga ngo udasanzwe. Uyu munsi ndi kumwe na Padiri Professor Nkusi Petro Claver, akaba ari umupadiri bwite wa diocese ya Kibungo, akaba ari padiri ufite doctorat muri teologia ndetse akaba afite n'inyandiko nyinshi zitandukanye yanditse, aho mu nyandiko ye yasohotse mu 1945 yari inyandiko cyase kari agatabo kavuga ngo Yesu Kristo nakuzwe. Padiri baramutse neza? Baramutse neza. Narimo nkuvuga ibi turi kumwe. Murakoze, nishimiye kuganira namwe bijyana rwose n'icyafasha umuntu gukoresha ubukristu, avuga amateka, avuga n'ikindi cyafasha mu iyogezabutumwa. Nagiye mvuga ngo abanyarwanda benshi dukunda gushima cyane kandi tukanashimagiza umuntu yadahari yatakiriho rimwe na rimwe, ariko ntangiye mvuga ibigwi byawe ku bitabo bitandukanye wanditse. Reka nibutse abadukurikiye ko Padiri Professor Claver ari padiri wa diocese ya Kibungo, ariko ubu ngubu akaba aba muri Belgique ndetse by'umwihariko akaba ari n'umwambasaderi wa Pacis TV. Padiri mva ko mu butumwa mufite bukomeye, mufite no kuba muri ambasaderi wa Pacis TV, bivuze ko umuntu wacu uzagira hariya mu butumwa azaba afite uwasangayo rwose. Yego Pascal, ntabwo mwibeshye. Bamwe mu bazi amateka yanjye n'itangazamakuru, namaze imyaka 4 nyobora kinyamateka. Yego, kuvuga rero ngo hari ibintu uvamo ariko byo bitakuvamo. Cyane cyane iyo bikoze nyira ari ubutumwa habe n'abepiskopi, nubwo ntari narize itangazamakuru nka bamwe muri bagenzi bawe yarabize itangazamakuru ryandika bijyana na audio visuel, ariko abapadiri benshi buryo turaba generaliste. Yego, aho bagushyize urugamba rwiza kugira ngo koko weshe icyubahiro Nyagasani ukorera. Rero no muri kinyamateka narahakoze ndetse nkora na Radio Maria, nakunda gutanga ikiganiro kivuga Bikira Maria. Yego, mu batangiye rwose Padiri Jean Claude Bizimana akiri Kabgayi, akiri Muhanga, twarakoranye kwa gatandatu ikiganiro cyanjye kivuga Bikira Maria, cyane cyane ko nagize amahirwe yo guhugurwa kuri Bikira Maria, nkora doctorat uko Bikira Maria tumubona mu madini atandukanye. Nukuvuga rero ko gukomeza itangazamakuru n'ubu ngubu nshinzwe indi mirimo, kuba naba ambassadeur rwose umukorana bushake ya Pacis TV, nuko rose rwabyukaga. Yego, reka tugushimire cyane kuba utwemereye ko ugiye kudufasha kujya tuvugira ubutumwa hari ahantu, kandi bakamenya ko n'igihugu cyacu cy'u Rwanda gifite itangazamakuru rya kiliziya kandi rikomeye rigenda rivugurura ariko na tekinoloji ko nayo ikura. Buriya mu kanya mwavuze ngo hari aho mwakoze ubushakashatsi hasi mwakoze ikiganiro kindanye n'uburyo bafata umubyeyi Bikira Maria. Buriya hari ahandi hantu mwankoze ndaza kubibaza mu kanya mu kiganiro, ariko uyu munsi by'umwihariko turi kugaruka cyane cyane ku nyandiko yawe wasohoye ivuga ku buhamya busiganuza Imana, igitabo kirimo amateka, navuga ko ari amateka wicaye ugatekereza ugakoraho. Ni igitabo kivuga cyane cyane kuri jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Ntekereza ko mwakabaye mwaraje mbere, wenda turi muri ya minsi ijana, ariko nubundi kwibuka duhora twibuka, ntago buriya bijya birangira. Ni igihe cyiza tugira cyo kwibuka, ariko noneho by'umwihariko n'iyi minsi ijana irangiye, umunyarwanda wese aho ari ahava akagera uza amateka yaturanze ahora yibuka n'ubundi kandi ko aniyubaka ko tubivuga. Padi, ngarutse ku ititire rero, uwayisoma ubuhamya busiganuza Imana, umuntu yakwese padiri ubuhamya buje burasiganuza Imana gute? Abenshi batazi gusiganuza akavuga ati se ni upinga Imana, ni ubuvuga se iby'Imana yagakoze kabitara bikoze. Padi, ititire mwayitekerejeho mutembere ko twinjira mu gitabo, reka tugihere inyuma. Ititire rero burya ni inyito, ni izina. Yego, tagomba kuba rirerire. Navuga rwose ko umwe mu banyigishije Ikinyarwanda benshi bazi bitwa Kamari Alphonse. Yego, wari no mu
mu nteko ivuga iby'ururimi niwe wamfashije guhina ibyo natekerezaga kuko kugira ngo titre umuntu yumve neza yakumva na sous-titre. Yego. Sous-titre dusoma ndetse ni nk'inyito ya kabiri, mana mana wari he, mana mana kuki wantereranye. Amagambo ya Zaburi 121 na Yesu ubwo yasubiyemo igihe yaragiye kudupfira, mana mana wari he, Eloi Eloi lema sabachthani. Ubwo rero ni ubuhamya ariko noneho bwibaza ku Mana. Yego. Mana yari he muri ya minsi 100 cyangwa se no mu minsi yatubanjije ko nibanze kuri ya minsi 100. Ibyo rero ni usiganuza si ukuvuga ngo nataye ukwemera, si ukuvuga ngo ndigaragambya ku Mana, ahubwo ni ukwibaza no kusaba usoma kugira ngo n'abasoma amateka ye n'inzira n'urugendo yakoze arebe Imana aho yari iri, arebe Imana icyo yamubwiye, arebe n'ukundi yavuga abandi atibagiwe Imana. Uburyo wibagiwe Imana ushobora gutana, ushobora no gutanisha abandi. Yego. Nabikoze rero nk'umupadiri, nk'umukirisitu, numva ko nifuza ko nubwo abantu batabyemera nkanjye ariko Imana yakomeza kubiteka urukuta cyangwa se umurongo utuma twumva amateka yacu ababaje, ariko kuzi iby'ubukirisitu, kuzi icyo ari cyo nzira y'umusaraba, kuzi icyo ari cyo nizuka, ashobora kumva rwose nubwo atabyumva 100% nkuko giye nabyo nagerageje kubyumva byafashe igihe, ariko byibuze kabaza ati ni gute navuga Imana kandi wenda bamwe barapfuye bayituka cyangwa se bamwe barayibagiwe, ni gute navuga Imana kandi ntibagiwe n'amateka y'u Rwanda nubwo waravutse nyuma ya 1994. Amateka y'u Rwanda arakureba. Yego. Abavuka ubu bibaza, twifuza ko bakwibaza neza rero nicyo naringamije, kandi hari byatangiye ariko n'ibindi bizakurikiraho. Ubwo aho ngaho twari turi kuri titre musobanuriwe neza, ariko noneho ndivuga ngo mbere uko twinjiramo hano mu gitabo, ni igitabo kinini cyane gifite page rwose nimba ntibeshye zigeze muri mirongo ingahe, 153. Bivuze ko harimo ubutumwa bwinshi twiteguye kuza kumva, kabone nubwo utaza kubwumvira cyangwa utaza kukijyamo cyose, ariko noneho nyuma y'imyaka 28 padiri mutekereje kwicara mwandika igitabo nk'iki ngiki kirimo amateka, kirimo ubutumwa bwihariye, kirimo benshi nabonye mwagarutse babafashije mu gitabo, kirimo benshi mwibuka, n'urugendo mwakoze mu myaka rutabatwaye igihe gitoya. Padiri nyuma y'iyo myaka nyinshi, kuki ubu ngubu nyuma y'imyaka 28 aribwo icyo gitabo mwagisohoye? N'uri rugendo mwakoze by'umwihariko kugira ngo mubashe kwakira ubuzima mwaciyemo, noneho binabafashe kongera gukora amateka yihariye mushyira mu nyandiko, cyane ko tuzi ko abanyafurika bavuga ko iyo ushatse kuduhisha bikomeze se ngishatse kuduhisha ngo ushyira mu nyandiko. Yego. Nibyo nkuko bivuze rero neza Pascal. Hashize imyaka 28 u Rwanda ndetse n'amateka na ONU bemera ko mu Rwanda habaye amarorerwa, ibintu bidasanzwe, ndetse n'ubu ngubu ibibaye bikomeye. No muri Ukraine hari abanyamakuru bajya bakora nka RCI bavuga bati ibinyamakuru mu Burusiya anga, ariko ntabwo nshaka gufata position wenda itajyanye n'umurongo wa kinyamakuru cyanyu, bavuga bati ko bigo bishobora kwibutsa ibyabaye mu Rwanda, igihe itangazamakuru aho kugira ngo rivuge ko rikoresha propagande ishobora kuyobya abantu. Ni ukuvuga ko u Rwanda rwabaye mbese agaciro ry'umugani ku bintu bimwe na bimwe. Ariko rero yewe ntagira kwandika, natangiye rwose muri iyo minsi 100 twanyuzemo, bikuri isi 100 ihera hegarangira ryari. Yewe yo mbara mbona bigeze ku itariki ya 18 z'ukwa karindwi, mu gihe twebwe tuyirangiza ku itariki enye. Oya ariko ubaranye n'ibijana ari 100, hari byo wenda aribwo tujya buryo bwo kubara ibintu. Iyo kubwiye bati hagati kwa gatanu mutagatifu no kuri Pasika, iyo no rundi rwego. Iyo tubuze iminsi 40, ibyo n'imvugo ya Bibiliya. Ariko noneho bijyana n'amateka urebye neza ubaze ku buryo iminsi 100 guhera ku itariki ya 7 z'ukwa 4 birangira neza nko ku itariki ya 18 igihe hari hagiyeho na leta ya mbere. Noneho rero naranditse ndi mu nkambi nanyuzemo, ari iya mbere yari yo mu Ruhango, iya kabiri y'Ikabgayi, noneho iya gatatu mu by'ukuri ni mu rugendo nakwita ni nka long marche tuvi Kabgayi kugera ngarutse muri diocese yanjye ya Kibungo.
noneho hari ibyo mvuga ariko ku nkambi ya mbere ntabashije kubamo, niyo mahirwe yanjye yerekeye kuri Kristus hafi ya hano tuvugira. Aho ngaho sinahabaye ariko mu mutima ni nkaho nahabaye. Niyo mpavuga rwose mvuga nti abagiye bahaguye ku itariki ya mbere, ku itariki ya 7 z'ukwa 4 nagikumvaga kuba ndi kumwe nabo, ku buryo n'ubutumwa nagiye nkorera hano i Kigali kandi imyaka 10 nahamaze. Iyo itariki yo kwibuka hano kuri Kristus igeze nkuko nshoboye nkaba mpari. Nkababwiye ndi bari abantu bashyingwe hari 17 abapadiri, abayihaye Imana b'abakobwa bo muri wa muryango wa Pax bavuye muri Espagne, hari n'umurayiki wahakoraga. Ndavuga nti ari umuntu uburamo nkumva nkibona, ariko nyine nkabivugana bigitangira nabivugana ikiniga, twavuga nti niba ndiho ni kugira ngo bavuge neza kandi ushimire ubutwari ari abo bagiye ku itariki ya 7 baguye kuri Kristus n'abandi baguye hirya hino mu Rwanda cyane cyane hano muri Kigali. Ubwo rero mu minsi namaze aho hose nabaga ndi narandikaga, buryo hari agenda muri 1994 yafashije none igihe kigeze. Urugendo nakoze rero na giye ngira ubutumwa guhera muri 70 bese birangiye, bumwe butangirira mu Bubiligi muri 19 hagati ya 1995 kugeza muri 2001 nubwo ninyuzamo nkaza mu Rwanda nkandika. Nagize hagati havuga nese ibi bintu ngiye kwandika abantu bazabyumva nkuko mbishaka. Mu minsi ya mbere ndetse hakazamo ikintu kimeze nko kwigaragambya, havuga nese ibi ngubu uzabisomaza bakora umupadiri uvuga. Urabizi rwose kugira ngo twivanemo uburakari, kurakarira Imana, kurakarira kategori abantu, ni urugendo kandi umuntu rurarangira. Byaba ari ukubeshye mbona abantu bibuka amateka y'intambara z'isi zabaye ku Burayi ari muri hagati ya 14 1914 noneho na hagati ya 40 1940 na 1945. N'ubu ngubu hari abakivuga ugasanga imvugo yabo igomba kwitonderwa, cyane cyane umuntu atanga ubuhamya. Niyo umukecuru umusaza ukukuza warengeje hafi imyaka 100 ugomba kubyumva. Yewe rero nk'umupadiri nari naze guhubuka, ari tuntu twa article nagiye nandika, ariko inyandiko y'ukuri nayanditse mbonye umwanya cyo nakwita bifashijwe n'umwepiskopi wanjye ubundi Cardinal Anthony Kambanda yampaye mu gihe cyo kuruhuka bita temps sabbatique ndi mu Butaliyani. Noneho hagati ya mpera za 2018 na 2019 nibwo nabonye umwanya uhagije. None byari buriyo mbishyira hamwe bakora imirimo iringaniye ya paroisse nabagamo ya Tivoli. Noneho ndavuga nti kuri anniversaire y'imyaka 25 y'ibyabaye mu Rwanda nta kantu kuko noneho gafatika kabumbiye hamwe nakora. None mpamvu rero nyine nkuko bigaragara ku gatabo kuri page ya mbere byasohotse muri Nyakanga mu by'ukuri hashize imyaka 3 kandi gatabo kariho nubwo abanyarwanda nyine badasoma nkuko babivuze uti ushaka ikintu kitazamenyekana uracyandika rwose. N'ubu ndaho ngenda nyura nagiye ndepoza nshyira nyine ngo ishyirwe ku bakirisitu mere kuri za kioske Sainte Famille. Umudamu rwose w'inshuti kunda kumbona yo najyanaga ibinyamateka arambwira ati ibitabo byawe dore ni nkaho bikiri byose. Muri Librairie Caritas ndabona umwanya kujya ko nahuye n'amakonje, ariko nziko naho ibyo ntasize bigera kuri 200 simpamya ko rwose byashize nyuma y'imyaka 3 mu kioske yandi. Ibi nagiye mbitanga gutya nahomba cyangwa se nkabwira abantu b'inshuti ni mu bihaba bishaka nuko. Ubwo rero iyo muri iyo myaka 25 nubwo nani mfite rwose imvugo natanga y'ubukirisitu, kuvuga aho nanyuze kwivugana ubukirisitu, mvuga nti ari uwo byafasha n'ubu kandi nagiye mbyumva, kandi n'uwo bitafasha byibuze buryo mu nyandiko kugira ngo wenda wihinyure ushobora kwandika nabisa nayo. Ni urugamba umuntu abakoze kwandika iyo uba wishyize hanze, ariko rero ikibi ni ukwishyira hanze nabi, ukwishyira hanze ugusha kirazira ku mupadiri. Ari umaze imyaka myinshi nk'iyo maze ubu 35 ari umaze se akigitangira nta mupadiri w'umwana nta mupadiri uhubuka kirazira. Padiri tugarutse hano cyane cyane igitabo mwakoze kuri page 27 ndabihuza n'ibyo abenshi twakomeje cyangwa se nk'abanyarwanda birumvikana twaciye mu mateka ashaririye twakomeje kugarukaho, aho bavuga aho tuvuga ngo bavuga ko Imana y'irwa handi gataha mu Rwanda ni imvugo dukoresha nk'abanyarwanda. Reka mbihuze na page ya 20 bivuze ngo mana wari hehe tariki ya 7 Mata jenoside ihitana abantu bari muri Kristus iremera ya Kigali n'ahandi mu Rwanda.
padi nk'umupadiri mugiye kudufasha kumvisha abanyarwanda cyangwa se n'abadukurikiye mana wari hehe kuri iriya tariki, mana wari hehe ku matariki atandukanye yagiye aba abanyarwanda imbaga nyamwinshi bagashira. Ese namwe iyi mvugo ikoreshwa ngo mana wari he, koko mwemeranya nabo koko Imana igitari mu Rwanda, cyangwa se hari ukundi nk'umupadiri ko bati nk'umupadiri ubu tuvuga nk'umupadiri cyane ko bavuze ko wafashe igihe kirekire ugakora urugendo ukakira ibyakubayeho ndetse ugafata n'umwanya ukandika igitabo nk'umupadiri iriya tariki ya 7 mana wari hehe ku cyo gihe utatashye mu Rwanda. Ese kuko iyo mana koko ntiyari hari nk'umupadiri? Iyo mvugo ndashaka ko mumfasha kugira ngo tuyumvishe abadukurikiye kugira ngo mwumve koko Imana yari ihari. Urakoze neza Pascal, koko hari imvugo y'abanyarwanda imyumvire ya kera mbere kuri wa mugani nyine wibukije kandi nemera, Imana yirirwa handi igataha i Rwanda. Harimo kandi ikintu bita mu gifaransa chauvinisme. Chauvinisme no kwikunda, yewe ngo ndumufaransa, abafaransa bose ni urumuri, yewe ngo ndumubirigi, ababirigi bose tumeze gutya, natwe César akunda, fortissimi sunt berge, byo César yavuze muri antiquité, mu bagoro wa bose ababirigi nibo bakomeye. Ibyo rero no kumvugo y'ikinyarwanda nyine ngo Imana yirirwa handi igataha i Rwanda, ni ukubyumva neza. Si iyo Mana ni iyihe? Imana ya Yezu Kristo ni Imana itwiyereka ifite n'umusaraba. Utabyemera iki gihe iyo Mana bayumva ku buryo bundi bw'abafilozofi cyangwa se ku bindi mico, ariko Imana twabonye ni yatwiretse umwana wa Yezu Kristo. Iyo Mana rero niduha nitubera igisubizo, tukaba twabasha kumva ko na Yezu ubwe umwana w'Imana ntiyatinye kuba tanga ibibazo navuga bifite ishingiro, bifite ireme. Mana Eloi Eloi lema sabachthani. Ubwo ndahuza imvugo ya Bibiliya n'imvugo ya teologiya. Ibyo Yezu niba ari we rugero rwacu, n'abatatinye kuvuga kiwantereranye akakora cyo bita actualisation ya Zaburi. No kuvuga ngo imvugo ye natwe tuyikoresheje n'uburenganzira bwacu, ariko ntiduhereraho. Ntiduhereraho. Hari ibyo Yezu yavuze ababaye, hari ibyo Yezu yavuze ajya gushira mu mwuka ati kiza roho yanjye mu biganza byawe. Mu Ivanjiri ya Luka ni kubyerekana. Noneho ukavuga uti n'uburenganzira bwanjye bwo kwibaza nk'ubu mbonye akanya gukusanya inyandiko, ariko simperere kubaza nk'umuntu wenda udafite ukwemera. Ni Imana rero yari iri hehe koko navuga imena amaraso biba ku buryo navuga systematique, ku buryo bubabaje. Twabyibaza twebwe abanyarwanda, abayahudi babyibaza, muri Ukraine ubwo babyibaza. Hari amatariki amwe namwe usanga bakomeye, ukibaza uti Imana iratureba, niba si tureba iratwumva, niba si twumva iratubwira ikintu gishaka kutubwira. Iby'Imana rero ntabwo tubyumva uwo mwanya, tubyumva buhoro buhoro. Navuga ko no kubyerekeye rero byabaye ku itariki ya 7 no mu yandi matariki yakurikiyeho, buri muntu afite aho yakwibuka. Wenda bamwe bakiri batoka dogo cyane, nawe ndabona mu bantu bato ntabwo bamenya, wenda bari bataragira imyaka byuzi iciya Kenya imyaka 8 kujyana hejuru. Uburyo bavuga n'ibikeya, ibyo umva n'ababyeyi, ibyo umva na abantu nyine binararibonye bavuga amateka neza, ko burya ni inshingano umuntu wese ushyira mu gaciro, umuntu wese wifuza ibyiza, kutagobeka ngo ahishe ukuri, kutagobeka se ngo avuge ibintu wenda ku buryo bw'amarangamutima yayobya abandi. Rero kiriya kibazo cyo ku itariki ya 7, itariki yabaye reference na ONU yemera, kukibaza bifite ishingiro, kukibaza ntabwo bivuguruza wa mugani gakondo w'inyarwanda ngo Imana yirirwa handi gataha i Rwanda. Irahataha, ariko none umwe hatahanye n'umusaraba. Ariko umusaraba ukurikirwa na Pasika, kandi iyo Pasika ni dukomeza kugise ubungu nyuma y'imyaka 28 none u Rwanda rutarebwa nk'uruhora muri passion, mu bubabare. Urebwa nk'igihugu cyazutse kandi kizuka, icyo turwifuriza ku banyarwanda naho bari hose. Padi, tugarutse hano mu gitabo cyangwa se n'ibindi bitabo bitandukanye tujya dusoma, hari aho usanga na n'ubu abari hanze cyangwa se n'abari mu gihugu tujya tubumva ko amakesi atandukanye araza mu gihe cyo kwibuka. Hari benshi bateremera cyangwa se batariyumvisha ko mu Rwanda habaye jenoside, ndetse na benshi bakipfobya. Ubwo tugarutse cyane cyane mu mateka yacu, aho kuri ubu ngubu turi kurwana cyangwa se igihugu cyacu turi gushaka kwiyubaka, ariko hakaba n'abandi bashobora kuba basenya igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uburyo bwa mbere hari uko utemera ibyabaye,
akumva ko hatabaye jenoside ahubwo habaye intambara. Abo ngabo turabafite benshi batandukanye nk'uko amakese libre urunsi yatangaza. Uburyo bwa kabiri hari ukumva ko mu Rwanda ibyabaye ntabiha agaciro kanyabyo, ahubwo akumva yuko ibyabaye ari ibisanzwe, byari ibintu byoroshye, ntabihe imbaraga. Padi, niki mugiye gusaba, niki mugiye kubwira umunyarwanda yaba udukurikira mu Rwanda cyangwa se uri hanze ugifite wa mutima wo kumva ko ibyabaye mu Rwanda ntabihe imbaraga bikwiye guhabwa, ntabihe agaciro bikwiye guhabwa, ngo arebe imfubyi mu Rwanda dufite, arebe abasize herewe na jenoside bahari, arebe ibikorwa remezo byangiritse, arebe byinshi bitandukanye byatumye u Rwanda tuvugana rukiyubaka rugishakisha iterambere. Ni kimwe mwabwira kugira ngo nawe uwo nguwo kuri hanze cyangwa se utarumva jenoside ngo ayihe imbaraga yongere kumva ko uyu munsi yahindura mu bitekerezo bye? Urakoze, ikibazo cyawe kirakomeye ariko nagisubiza ku buryo butatu. Uburyo bwa mbere nagira nti ndi ijambo ry'igifaransa rinzamo les faits sont têtus. Ibyabaye biba byarabaye. Yego. Uburyo bwa kabiri nagira nti vocabulaire. Hari ukuvuga jenoside, hari ukuvuga itsembatsemba cyangwa se hari ukuvuga intambara. Yego. Vocabulaire tuyumva duti. None uburyo bwa gatatu navuga ni ubupfura. Ubupfura umuntu wese, umuntu w'imfura nta kanu kuri kuba kwibintu kugaragara. Yego. Noneho mpereye ku byo kuvuga ngo les faits, intambara mu Rwanda zarabaye. No mu bindi bihugu dukikije. Intambara gusanga ni abantu bahanganye, ni parti zihanganye. Bitandukanye rero n'umugambi jenoside ifite gwenda bihuza ikibazo cya mbere cya kabiri. Iyo hari ibimenyetso bifatika, usanga hari inyandiko abita kanguka, ugasanga hari abantu rwose bavuga bati ibi ni ugasanga hari ibimenyetso bihagije. Umuntu bavuga ko ari mu Yugoslave waje kujya muri Amerika, niwe watanze Polonais, niwe watanze ijambo rya jenoside definition iza kwemerwa ko ari ibimenyetso bigaragara jenoside irategurwa, jenoside igira umurongo igenderaho, jenoside ibigamije rwose ibyo Hitler nawe yemeraga solution finale utsemba, ko uri umugambi uriho. Ibyo bitandukanye rero n'intambara. Byerekeye u Rwanda rero hari ibimenyetso byinshi abantu bagendeyeho baravuga bati byabaye mu Rwanda n'abari babishyigikiye. Territoire ibimenyetso rero, iyo ibimenyetso biriho kubihakana no guta igihe, kubihakana ni no kubura bwa bupfura. Rero ngingo ya gatatu nagira nti ubupfura noneho tubuze n'ubukirisitu. Nabyo umukurambere wacu bigira umwami yakundaga kuvuga agira ati abakirisitu, ubupfura, ubunyarwanda nyabwo, ubunyangamugayo nibidufashe bibe inculturation yatuma noneho umukristu kuri wemera no kumunyarwanda w'ukuri abo umuntu koko navuga w'inyangamugayo ushimwa n'amateka yarimo unashimwa no mu yandi mateka akurikiraho. Rero agira nti ubupfura bwacu n'ubukristo bwacu buduhe kureba ibintu neza n'amaso y'ukwemera. Ibyabaye byarabaye irababaje. Hari byakozwe bigendeye kuri politike nayo ifite ukuntu yayobye. Hari byakozwe bindi abantu bakinga uburyo umukobwa umwe gatukisha bose. Ntabwo ari ubwoko bumwe bwakoze amarorerwa yabaye, ntabwo ari parti imwe. Ni ibintu navuga wenda araho ngira nkavuga nti mu gice cya kabiri avuga nti shitani hari gusa rero kwishitana no kwivuga neza ndabivuga wenda nk'umuntu wize teologiya. Haribwo ibintu bimwe na bimwe ushobora kubyitirira shitani kandi mu by'ukuri shitani ifite abo yakoresha, ariko ibyabaye byarabaye birababaje, nta wabihakana. Kubihakana no guta igihe. Noneho mu byo bavuze bagize uti hari abanga kubona ibyo bintu, noneho ahubwo bakora. Noneho hari nabongeraho n'ikindi wenda nakivuga nacyo ukuntu bakivuze, ariko nakivuga hari bavuga ati none habaye double genocide, sibyo? Ibyo ni ibintu tugomba kwamagana rwose. Rero navuga noneho ndagize bivuga nti ibyo Kiliziya yavuze kandi ikomeza kuvuga binyuze ku episkopi bacu nibyo biduha umurongo. Igihe habaga za gacaca zabagirije gacaca ku buryo bwa leta, gacaca y'abakirisitu bategura sinodi y'imyaka 2000 ihuje n'iyo sinodi y'imyaka 100 ubukirisitu bwari bumaze mu Rwanda. Hari ibibazo byagiye bitangwa, hari ibisubizo byatanzwe, harimo kuri rero umuntu wese ushaka ukuri, ushaka upfura mu Rwanda yaba hanze yakurikiza noneho akamenya imvugo yakoresha. Rwose
gusa hari ubwo rero ugira akantu ka muntu nakwita mvuga ubwo wavuze ubwoko bwanjye, ubwo wavuze akarere kanjye, baramvuze. Urabizi twese niyo umuntu ari umwana wawe, sinzi niba wenda tujye tubima duteka privé ufite umwana, njye ntawe mfite bya biologique, ariko abantu bavuze abakirisitu banyu ubwo bashinzwe nabo muri diocese ya Liège bagera ku 13 commune ebyiri, bo bavuze nabi mbere yo kugira ngo nanjye mpite mfata urwo ruhande, ngira baza nkasuzuma nese koko babantu bavuga wenda ko batumva misa, kandi hari aho mbona bahagarariye abandi babantu bavuga ko bitwara nabi mu kiliziya, kandi nzi ko hari aho bitonda, hari ikintu cyo none iyo bije muri cyaha gikomeye rero, hari igihe utahita wemera ko ibyo bintu bivuze ko wawe ukunda ku buryo bw'amarangamutima, hari igihe reflex kwitabara kwa mbere bizo kuvuga ngo oya murakabye, oya murabeshya. Bamwe n'icyo kintu rero bagenderaho banga ukuri kwabaye kuri bamwe, kandi ntabwo uri utagira ikigurye. Ntabwo ari ubwoko bumwe bwagize, ntabwo ari akarere kamwe kakoze ibibi, ni ibintu bibabaje mu Rwanda ariko biri mu mateka yacu tugomba kurenga, cyane cyane dufashijwe n'ivanjiri na Yezu Kristo waje gushyiraho gukuraho inkuta zitanya abantu. Ukuri. Ikiganiro cyo ni igitondo cy'urumuri, ariko cyane cyane turugaruka ku gitabo cyanditswe na Padiri Professor Claver, aho turi kureba hamwe amateka yihariye yanditse mu gitabo. Padiri, ndabona ari amateka n'urugendo kuko yigisomye usanga ari urugendo runini, niyo mpamvu nanze kuza kureba paje ku yindi, ahubwo nkabaza ibiri rusange biza gutuma umunyarwanda wese kuri iki kiganiro yiyumvamo ku buryo igihe cyose ashayitaba yaza kukibona. Padiri, ngize ikibazo navuga ko ari ni nk'icya kane abantu benshi bakunda kwibaza. Hano mwagarutsemo cyane kuri Kristus ni ahantu heza, ni ahantu hatagatifu, ndetse hatagatifuje rwose imbaga y'Imana ihari ibimeze neza. Uretse na Kristus, Padiri, hari n'ahandi hatandukanye mu gihugu cyacu, muri kiliziya zitandukanye zagiye zicirwamo abatutsi batari bakeya. Aho navuga hari kiliziya y'Inyamata, hari Kabgayi, hari n'ahandi henshi hatandukanye mu gihugu cyacu hagiye abantu bazaga baje guhungira, ahantu hari heza ho guhungirwa. Nyarubuye aho nari Padiri mukuru, Nyarubuye ni henshi. Nta watinya kuvuga ko mu Rwanda ahantu hiciwe abatutsi batari bakeya ari muri kiliziya. Ubu turi kumwe nka Padiri, ariko nyamara inyuma yacu cyangwa se nyuma yacu hari abakristo batandukanye badukurikiye, ndetse harimo navuga ko harimo n'abacitse intege ati ese kiliziya kuba harapfiriyemo data, harapfiriyeho mama, njye ntabwo nasubireho gute. Ubwo twatangiye bwa butumwa bw'ihumure tugiye guha abadukurikiye, atazabona kiliziya batebera kiliziya buriya abayirimo nabo bafite uko bameze, buriya abayirimo nkuko mukabivuze ati nta muryango ubura ikiguzi, niko mwavuze. Ni umugani waciwe n'Abanyarwanda, kandi buriya baba babitekerejeho. Ni iki mugiye kubwira Abanyarwanda, umunyarwanda uri muri Belgique aho ngaho muri wagiyeyo asize kiliziya, ariho abasize, ndetse bakicwa wenda n'abari abakristu, kuko tuzi ko kiriya gihe n'uwabaga yarakugira batisimu mudahuje ubwoko yashobora kuba yakugirira nabi. Kiriya gihe wabaga ufite umubyeyi umwe amutandukanyije ubwoko, akaba yavuga ati nyamara buriya wasanga dufite uko bimeze. Ni ubuhe butumwa mugiye guha bariya abantu dukurikiye kuri kiliziya by'umwihariko? Murakoze Pascal, ikibazo gikomeye nanone. Hari icyo bita shock. Yego, shock uterwa n'ahantu kubera ibyahabereye. Shock uterwa n'umuntu n'abantu kubera ibyo bibukara bakora viol. Yego, bashobora gutinya abantu bose bameze ukuntu bakabitsa wa mu violeur, muri wabagikoreye sinzi mu violeur mu Kinyarwanda ko babyita ni ukufata ku ngufu, guhohotera. Noneho na kiliziya rero zakorewemo cyangwa insengero, ahangaha mu byo nize ecumenisme, uhuza amadini. Hari amakanisa, yenda hari na za mosque. Yego, zishobora kuba zarakorewemo ibintu bibi, icyo bita mu Gifaransa ahantu hatagatifu ubundi uhurira n'Imana. Allah, Yesu Kristo, biterwa n'imyemerere ya buri wese. Kwenda duhinda kuri vocabulaire byagera no mu zindi mugasanga abantu barapfa ubusa. Aho Yesu abandi bira Yesu ntambara kavuka. Aho hantu rero habaye profanation, yego bavuga mu Kinyarwanda, gusuzuguza ahantu haberaga ibintu uhurira n'Imana, uvomera ingufu zigufasha, ukabona no habereye ibintu bigayitse cyane. Wabikira ute kugira ngo wongere uhahe icyubahiro, kugira ngo wongere uhindure indoro ubuzima bukomeze?
mbona hari mpereye no kuri experience ya benshi, hari ubufasha dukenera kuri icyo bita écoute, ukaganiriza wowe wibaza niba wakomeza gusubira hahandi, ukagira umuntu kumviriza neza, ariko kumviriza igihe bivuga ikintu kibi, ushaka umuntu ubwira w'inararibonye uziho ubushobozi, akakumva akakugira akakugira inama yubaka. Kuko uburwayi mu gifaransa bita ntuza psychologique, ni ikintu shock psychologique normal ifata igihe, ari nubwo ifata n'imyaka rwose kugira ngo ishire. Ibyo rero byabatubayeho kenshi, byabaye kuri benshi, ari abato ari abakuru, biraba mu Rwanda, wenda n'ubu hari abakibifite. Ndivuga nk'ubutumwa hari kuri foyer de charité ku Irebero mu myaka 6 nahamaze, nahuye n'ibibazo nk'ibyo byinshi. Umuntu akaza mu mwiherero akamara weekend, akamara icyumweru ababaye, adashobora no kuza guhazwa, atinya na penitensia, ariko igihe kikagera wenda ku mwiherero wa 3 byarabaye rwose, akaza ati ndaje, tangira rira, ugasanga n'abandi bari ku murongo babwiti ikindi gihe kuva wa muntu. Hari benshi bakize byabafashe igihe, kagira nti rero iyo shock bafite icyo kintu cyo kubita ku mutima, kumva kirakurenze, kumva kirakubuza kongera kubona uko wabonaga mbere. Ni ibijyana n'amateka nyine ababaje nkariya yabaye, uyu bavuze umubyeyi, kwibuka umubyeyi, kwibuka umuvandimwe, kwibuka inshuti, kwibuka umupadiri wizeraga, ukabona wenda nawe yaragize atarifashe neza kuba bitekerezaga. Ibyo ni ibintu rero navuga nti dushyikire ya magroupe afasha isanamitima, dushyikire n'aba bantu bafite ingabire nyakwigendera padiri ubari hari benshi yafashije, babasha kurenga iyo shock. Nawe ubwe yagize urugendo, myaka yakurikiyeho ntabwo yaramerewe neza, ariko asenga yisunga Roho Mutagatifu, yisunze Bikira Mariya, igihe kiragera abona ingabire yafashije benshi mu Rwanda mbere yuko ahitanwa na cyago nyine cya Covid. Rero muri make insengero zavuguruye, insengero zongeye zikajya muri Kiliziya Gatolika, bwo hari icyo bita kongera guha umugisha ahantu haba harabereye profanation. Inyamata wenda Kiliziya hari Kiliziya zimwe zahariwe kugira, ariko nk'Inyarubuye aho nari padiri mukuru, Kiliziya yaravuguruwe yongera habwa umugisha, ndetse barayisana, abapadiri bahabayemo witwa Aristide bahashyize rwose kongera hagarura isura. Wahajya rero warakize ya shock, kwa kuntu wahungabanye, ukumva rwose urahasengera, ndetse wumva hari amaraso y'abamartiri yahamenewe. Rero ndumva mu by'ukuri ari abapsikologe bashobora kudufasha, baba bafite ingabire yo kumva abandi badufasha. None ariko cyane cyane udufasha bwa mbere ni Nyagasani, uduha twumvisha ko ibyabaye n'iby'abantu, ariko ntibitesha agaciro umugisha tuhurira tubona iyo tugiye tugasenga, iyo tugiye tugatura Imana ibyacu bituremereye n'amateka, maze ubuzima bugakomeza. Bifata urugihe, ntabwo ari ibintu wahita ugira umwanya ubwira abantu nyuma y'amarorerwa yabaye ngo nimuhite mugira ngo nta byabaye. Oya, nzi ko na paroisse nyinshi mbere kongera gusoma misa nk'uko bisanzwe zafashe igihe. Byarabaye mu ruhango k'umupadiri witwa Urbaniak Stani, wafashije benshi, nanjye yaramfashije mu gice kimwe cy'aya amateka y'iminsi 100. Rero cy'ingenzi ni ukurikiza nzira navuga eshatu, kwiha igihe, no gushaka umuntu wakumva cyangwa mu psikologe, ariko cyane cyane no gusenga rwose, isengesho riguhuza na Nyagasani wemera, cyane cyane watwiretse umwana we Yezu Kristo, bikagufasha gihe kikagera kumva umuti urabonetse ku mutima. Ikiganiro cyo ni igitondo cy'urumuri, ndi kumwe na Padiri Professor Nkusi Petro Claver muri Diocese ya Kibungo, Diocese inshuti zacu cyane dukunda kujyaho n'ejo bundi tuzatiro rwose n'ibidukundira mu itango ry'upadiri. Padiri nagize barahabeshyera hari ahantu ngo twatudege twaho. Padiri nagize no kuba namwe noneho ndabona iyo ukurikize CV yanyu usanga hari rwose ko mufite doctora muri theology. Nako doctora zifitwe n'abantu bakeya, cyane cyane abapadiri. Sinzi nimba pastor baje, ariko ntago nukwenda ndi umukristo Gatolika, sinzi nimba no bazigira, ariko ngiye guhuza page yanyu mwakoze kuri page ya 70 aho mwagarutse ko shitani ivugwite mu isezerano rishya. Nje ntago mvuga shitani uko ivuga mu isezerano rishya, ahubwo ndaza guhuza shitani uko ivugwa cyangwa se uko abantu bagiye bayitwaza mu mateka ashariye twaciyemo nk'abanyarwanda, ndetse mbihuze
n'ubu ngubu mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho usanga umukristo cyangwa se n'undi wese akora ikosa cyangwa akora icyaha akitwaza ngo shatani wanyoheje, shatani. Ese shitani yabaye shitani mu bikorwa bibi. Ukoze ikosa afushyiramo shatani, ukoze icyaha, yaba icyaha kiri criminal cyangwa icyaha kiri sociale, wese ashyira, cyangwa icyaha kiri civil ashyiramo shitani. Ndetse byagarutse cyane cyane muri kiriya gihe cya gacaca, aho umuntu yazavuga ati ngiye rwose ni shitani wanyoheje. Padi, fasha ubwire abadukurikiye gutandukanya icyo twita ikibi no kwitwaza shitani mu rwego rw'icyaha. Kuki ntawe ukora ibyiza niba unuvuga ati kucyo wakoze ibyiza ngo ni Imana yanyoheje. Shitani yoshye ikibi, wa muntu ugiye gukora icyaha twabihuza gute n'amabarerwa yabaye aho abenshi bitwaje ngo ni shitani. Ndetse n'umugu shitani kivuga ko mu byaha dukora byose shitani twoshye. Shitani rero nabo tubanze twumvika twiyibukise shitani icyo ari cyo. Shitani ni umumarayika wigometse ku Mana. Yego. Bibiliya irabyemera ndetse no muri Korani barabyemera. None iyo rombi rero kuvuga ngo ntiriho byaba ari ukubeshya. Kiliziya Gatolika niyo ngenderaho, niwo murongo ngenderaho, ntabwo ari wihimbira. Kiliziya Gatolika irabivuga ndetse no muri batisime ejo nahoze mbatiza abana babiri. Mu bibazo tubabaza mbere yo kongera kuvuga urukwemera, wanze shitani n'ibyo dushukisha byose. Umuntu aramutse yibeshya ati urabeshya, imihango irahagarara, iyo batisime n'ibikibaye. Shitani nukuyemera kubundi umuntu ntabwo yemera ko wemera Imana, ariko shitani iriho. Bibiliya uhereye ku page ya mbere rwose witabo cy'intangiriro kugeza kuri Apocalypse, igitabo cya nyuma, shitani iravugwa. Tugarutse kuri ramvuga rero ngo refe so refe. Niba uri umukristo, niba uri umuyisilamu, niba uri umuntu wemera Imana, emera ko niyo babita rurema nkwashi, ariko izo ngufu zirwanya Imana, zivuguruza Imana, nazo ziriho, biri mu bitabo bitagatifu, ari Bibiliya, ari ni igitabo gifasha abayisilamu bagize n'umunsi Korani. Shitani rero icyo navuga nabwira bemera nabazi n'amateka yacu ko niyo tugenda tuvugaho, harubwo tuyikabiriza ugakora icyo bita mu gifaransa alibi, pretext. Ukanga wibye na shitani yashutse, wakoze wishana ari mategeko y'Imana, ni shitani yashutse. Usanga shitani none ibaye ikintu gerekaho ibintu byose, uhisha intege nke zawe, ushisha n'ubundi yego ubugome nabukira kwita energy negative, ibintu bibi tubamo ushobora kubiyitirira, ariko ugomba kwitonda ko ntabwo shitani iza ngo itwara ubwenge bwawe cyitse warwaye wasaze. Shitani ifite ukwikora kwayo, ariko n'umuntu afite uburenganzira iteka bwo guhitamo icyiza no kwamagana ikibi. Shitani rero bijyana n'amateka yacu, hari ibyo wenda yacutsemo cyane cyane nk'ubona nk'abantu niyo bitari ubwicanyi gusa, buriya ibyo tutavuga cyane, ariko yenda ikindi gihe umuntu yazavuga yitonze. Ugasanga uraje mu kiliziya usanze tabernakoro, uri umuntu usanzwe uhazwa, twatera ibuye, wabona ubona bahujisha igisabo ntuhatera ibuye. Hantu ubuse bawerekanye iki? Isize Yezu ni umupfa. Hari abandi batema amashusho ya Yezu cyangwa Bikira Mariya. Turamubona n'umututsi n'umututsikazi. Icyo bintu se ubwo nibyo babyitira genocide. Ni ukuvuga ngo hari tuntu wavuga uti turenze amakosa asanzwe y'abantu, wakwitirira shitani. Ariko noneho ku mugambi wo kwica, wo gukurikirana, wo kutunga agatoki, rimwe na rimwe aho ngaho umuntu agomba kuvuga ibigize ko ijambo penale. Iyo uri umuntu ushyira mu gaciro ukirega, kandi hari byabikoze muri gacaca, uravuga uti ntarabikoze, nari mfite imigambi mfite kugira ngo nirenze kanaka mfata umurima we, mutwara umwanya se. Hari n'abantu bagiye bicana basangiye ubwoko, umuhutu akica umuhutu, umututsi akica umututsi. Ibyo byarabaye rwose. Ni utuntu wenda tusanga ari utudetaye, ari utuntu duto ugereranije n'umugambi rusange nyine ubabaje ufata n'ijambo genocide. Dore byose shitani ifite uruhare rwayo, ariko na muntu afite uruhare rwe. Nkavuga rero nti kubijyana n'amateka tujye tumenya umwanya no kubufata kugira cyo bita mu gifaransa examen de conscience, kwisuzuma neza ukavuga uti
uruhare rwanjye n'uruhi numva nakoranye umutima nama wanjye kandi ntahakana ko ari giye wabisinye ni ibihe noneho uruhare rwa shitani rero cya kigufu wenda kuko uri umuntu uvuga uti usanzwe wemera usanzwe uyobora n'abandi uvuga uti igihe cyarageze nemera rero kunywa rwa rumogi nemera kugira gute ari byo nakwitirira shitani uko bindenze hari abashobora kuba ari sincere koko kuko ati shitani yanyibagije ibyo nari maze imyaka myinshi nkora ariko rero ntabwo byakwitirirwa muri rusange aho ngaho nagira nti n'umutima nama w'umuntu ni ku rundi ruhande iyo hatari shitani haba hari roho mutagatifu kumurikira kubwira ati dore ibyiza ushobora dore ibi ugomba kwamagana gukora icyo bita mu gifaransa discernement rero shitani ifite ibyayo ariko na muntu afite ibye ibibi byose umuntu akora ntabwo yahita byitirira shitani yaba arimo na rimwe kugwa muri wa mutego nyine wo kuvuga ngo urwitwazo akubera urwitwazo. Padi ikiganiro cyo yaba bishobotse ko ntabwo byakomera ko nsubiza amasaha inyuma gato ngo dutangire bushyashya ariko hari byinshi mfite byo kukubaza. Yego. Padi tugeze kuri page ya 77 harawese ngo kwica wahungiye mu rusengero bisobanuye iki? Padi ntabwo byoroshye kiriya gihe kuba hari umukristo wumvaga ko kuba ari umukristo agahungira muri kiliziya agahungira mu rusengero ariko yahagira nyamara nkuko mu bigarutse mu kanya gato gasanga ahubwo na hamwe twita ko hari Yezu niho bahereye basenya. Page ya 76 yagarutse cyane ugarutse ku buryo gusenya insengero cyangwa se gusenya ahantu hasengerwa bisobanuye iki ariko muze kumfasha kwica wahungiye mu rusengero cyangwa se muri kiliziya biterwa n'imyemerere ngiye mvuga mu kiliziya mvuga mu rusengero mvuga mu musigiti hano hantu mwadusobanura gute kugira ngo umuntu udukurikiye waburiye abe muri kiliziya cyangwa mu rusengero yongere agarure ihumure yumve ko hari padiri watekereje icyo kintu kandi akumva ko agomba kumufasha mu nzira ye y'urugendo kuko urugendo ntabwo rwo rurangira duhora turi mu rugendo kugira ngo twibuke ibitandukanye byagiye bituba mu gihe cya jenoside ariko none ku ibaje mwashatse gusobanura iki? Ku ibaje rero nashatse kuvuga ko iyo ushatse kureba nyine tudetaye ibintu bigize ibibabaje byabaye mu Rwanda iyo bigeze mu rusengero uvuze abakirisitu biciwe aho ngaho nakongeraho n'abapadiri banyigishije teologiya waruzi exegese bitwaga Rubingiza Tarsisi bavuga ko bamwiciye ku Gisagara abantu nyine bataye ubwenge bagize kandi bagambirije guhumbahumba uwitwa uwo badashaka wese bamusanze mu ntebe ya penitensiya abari bamusogotera. Ibyo ngibyo bishobora gutera shock y'ubuzima bwose abo mu muryango wa Tarsisi Rubingiza banyumva rwose nabo wenda ntibabyumva. Rero nyagira nti wowe ushaka gukomeza kwemera kwawe birumvikana ko kubabazwa n'ibyo byabereye mu rusengero bigatwara n'abawe n'uwawe birenze navuga umugambi wa genocide yakorewe ubwoko yagutsemba ubwoko noneho bigamije harimo n'ububi bwo kwerekana ukwemera guke no gutukwemera ndetse kuko ni profanation yigi ijyana no kumena amaraso byarabaye no muri Bibiliya mu mateka na mbere ya Yezu. Rero nkagira nti n'urugendo rugusaba kumva ko hari birenze noneho ingufu za muntu iyo ibintu bije mu kurwanya ukwemera ku buryo bukabije ku buryo bugeza naho ngaho nyine ya profanation yabaye byose kubiha signature ya shitani ikoresha abantu no gusanga wa muntu wambaye ayo makoma kibagirwa urwo rusengero n'ibihabera kibagirwa niyo bigishi yatangirwa kibagirwa no wa muntu w'umuvuga butumwa ibyo ngibyo rwose kubiha signature ya shitani byakumvikana ariko nkavuga nti wowe wemera byikubuza gukora urugendo rwawe kugira ngo usenge ubazi usaba Imana kukumvisha usaba Imana kubabarira ijambo kubabarira ntabwo turarivuga kugeza ubu yego ni ibintu by'indengakamere kandi Imana nta kinanira nkuko bigaragara ko benshi bakoze sinode neza benshi n'ubu ngubu bagendera ku butumwa bwiza bw'abepiskopi baduha n'abandi bantu b'intangarugero baduha benshi bagendana no ku ngero nziza zatanzwe n'umuntu nka Rugamba Sipiriyani tumuvugiye na Dafroza na Felicita ku Nyundo yitanga rwose n'abavandimwe bambwiye batigira abo bose byo bakoze bamena n'amaraso yabo kandi bashobora kuyakiza
nibadukomeze ni navuga na Padiri Bosco, Padiri Gatare b'Ikibungo n'abandi ni benshi nkagira nti rero izo ngero zabaye zidufashe kumva amateka kuyakira nubwo bitoroshye ariko nyuma y'imyaka 28 ndumva ibikomere buri muntu yisuzumye kubazi byabaye no kubazi urugendo aho rugeze bose dusabirane twese komorwa na Nyagasani no kureba ejo hazaza kandi ni heza n'ikimana idusaba itwifuriza. Padi dusoza ikiganiro imyaka irashize 28 uko birumvikana twagize kuri byinshi hari urugendo rwakozwe dushima cyane leta yacu leta y'ubumwe yakomeje gufasha buri wese mu mwanya we kugira ngo abashe kubaho abashe kwakira ibyabaye. Padi mwirora ntago mukunze kuba muri mu Rwanda mwambwiye ko muri Belgique ari naho mukorera ubutumwa bwanyu ndetse mukaba muri ambassadeur wa Pacis noneho nubuhe butumwa mwaha abaru genocide bari mu Rwanda birumvikana n'abari hanze uko Pacis TV igera hanze kugira ngo bumve koko Padiri Karaveri biza kuri Pacis TV hari ijambo ry'ihumure yabahaye ndetse unashima ibyo wasanze mu Rwanda kuko mu Rwanda hari intambwe tugezeho kugira ngo nawe turi hanze cyumva ko u Rwanda rumeze uko rwahoze ucyumva ko abanyarwanda hari ibibazo binaka bigihari ntago twatinya kuvuga ko harimo utariyumvisha ko mu Rwanda dufite iterambere rirambye ko turi kuzamuka mu ntera ahubwo akumva ko akomeza kugenda pfoyo u Rwanda karufata ko u Rwanda rwa kera n'ubu bituma mwakene cyane abarokoze genocide yakorewe abatutsi kugira ngo biyumvemo ihumure muri bo. Hari ibintu bitatu navuga ejo twumvaga ivanjiri ivuga mu Samaritani mwiza yego nagira nti nituhe ingufu cyane amateka ababaje ya kera turebe ubu n'ejo hazaza yego ibyahise byarahise birababaje ibyo shobora gusabira imbabazi tubisabe ariko noneho navuga utubando dutatu ejo nahoze nsomera misa abarererwa mu Maranyundo ishuri rya Bene Bikira ndababwira nti bakira umugani nanjye najyaga numva nkiri muto akabando k'iminsi gacakibona gacibwa kare kakabiko kuri gacakibona rero hari utubando dutatu mbona twadufasha kwakira amateka ariko no kuyarebana ubutwari twanga ko yakongera kuba mabi kintu mbona cyadufasha twese ni Imana baze mvuga Imana muri rusange n'uwo gifite ikibazo yibaza ngo si Imana Yesu Kristo kugira uzimenye ko Imana ni Imana iyo uvuze Imana umenye kuvuga izo ngufu ziduhuza zitwumvisha ko twari mu mishusho yayo dushobora kuba babi uko byabaye kuva bagitangira agahini na beri ariko Imana iki kaga parcelle k'Imana twifitemo kadusaba kwiteka kurwana turwanira ibyiza dushaka gusa nayo. Akabando ka kabiri ni ijambo ry'Imana wavuga Bibiliya yera wavuga Bibiliya Gatolika Bibiliya ecumenique ihuza amadini iryo jambo ry'Imana niturikomeraho tuzabona byinshi tuzabona ibisubizo bityo twakire n'amateka yacu ndavuze nka yazaburi nyine iri mu gice cy'inyito w'akagatabo nanditse mana kukibantereranye mana n'ubu ngubu kandi si ibintu bya kera n'ubu biriho ndetse nejo ushobora kwibaza bitewe n'amateka yawe bwite ariko iyo ufite ijambo ry'Imana bareba hari umuntu watwigishije witwaga Vernershe watangije hariya se yavuga ati la Bible explique la Bible hari ikintu tumva kuri page niyi ukacyumva ku yindi page tuyisome twitonze tuyisome ibifunguro ubu navuga Bible navuga na Korowani n'ibi bitabo byose bishobora kudufasha mu kwemera rwose ibi akabando ka kabiri umuntu udasoma ijambo ry'Imana ushobora kuyoba ushobora no kuyobya abandi. Ya gatatu ibintu bijyana na nifasha kwemera mu Gatolika hangaho rwose mvuge mu Gatolika wemera ibyo nigishije abantu mu myaka 35 ndi padiri numva ko byarafashije nifuza ko byafasha n'abandi no mu gutabo numva nteganya kwandika ubutaha navuga kuri Eucharistie mu Kristo mu Gatolika komera kuri Eucharistie muri Yesu uzahabonera ibisubizo uhabonera ingufu uhabonera urumuri rugufasha ubwawe. Nishimiye kongere iherutse kuba Eucharistie hatanze ubuhamya bwinshi aho twari kure twarabikurikiraga ariko abari bafite icyo bavuga je nashatse gutegura akantu kavuga uko nabonye Eucharistie muri 94 kuntu umupadiri nubwo rimwe nasomaga misa nambaye imyenda ngenda natari nta kanzu ariko nagize amahirwe yo gufasha gusoma misa iyo misi yose ijana rwose none mufite kative kangana n'Rwanda ka hostia birashoboka cyane mu bo twafatanije wabivuga wabisubiramo ni Musenyeri Kizito bahuje imihigo ko twakoranye urugendo runini muri iya minsi babaje. Noneho
uriyo ngingo ya gatatu akamaro ka gatatu kajyana na kintu specifique niba mvuga nk'umukatolika nk'umupadiri kandi Ukaristiya duhabwa neza tutahubutse duhabwa twitunganije duhabwa tubwira Yezu byose kuko ni ukwihaye kuko se niki utamutura niki utamubwira ni gute utasabira abandi na Bikira Mariya rero Bikira Mariya nagize amahirwe nkora teze ya doctorat sije bamyemereye kuyobora ndiga muri Gregorienne Roma bavuga ngo Bikira Mariya ni gute afasha ubumwe bw'abemera nabyireho nko mu Rwanda nk'abantu basuye na Bikira Mariya hari ikibeho kisi yose kabibizi nagira nti uwo Bikira Mariya nadufashe kwakira amateka yabaye muziko nawe hari ikibeho nyine habereye byinshi ariko iyo hagiye ntabwo vuga ngo nzareka kuhajya kubera ko nubwo yahabonekeye imyaka 12 banziriza genocide yabonekeye abana arira ndabona bajwe nuko ubutumwa ntanga kuva muri 1981 abantu babwakira nabi ndetse n'abapadiri n'abihaye Imana bamwe babipinga ko byari gusobanura byari nk'ubuhanuzi buvuga genocide ari igiye kuba muri 1994 abantu ntibabihaye agaciro ariko Bikira Mariya rero adufashe kwakira amateka no kureba ejo hazaza kandi ahejo hazaza kuko bivuze mu iterambere ari bifatika ariko cyane cyane bihimana umwanya wa mbere bihimana ingufu kuko hari igihe abantu batera imbere mu kwibeshaho mu mafaranga mu mazu mu biki Imana bakayishyira inyuma Imana izabiturinde Imana y'u Rwanda yatwiretse umwana wa Yezu Kristo Imana yadusubiye ikoresheje Bikira Mariya iyo Mana iganze mu Rwanda ihatahe kandi ihashyire kuko ku murongo w'imbere ubu Rwanda nagaho gato ariko kavugwa ntago bareba ibi gusa bashyira mu gaciro bareba ibyiza birimo kuba kandi bimurikira benshi murakoze Padre ngushimire cyane ngira ngo igitabo uwakenera kukigura yagisanga muri Bibliothèque Caritas Sainte Famille kuri Sainte Famille naho yego kuri kioske yaho wenda tube tuvuza aho ngaho ko handi ubwo n'abari Regina Pacis natwe muzatugeraho minsi imbere mu biduhe yego Padre kangushimire rero kandi nkubwira ngo ubutumwa bwiza kandi aho ugera Pacis zavugiye ko Pacis tubakunda buri uzaduhagarara ko bimeze kose twizeye ko tuzabasura ndetse n'abakristo ba paruwase yawe uyoboye mukazadusura murakoze cyane turategura pèlerinage kuzaza kibeho nabo bakirisitu ubwo nituza rwose na Regina Pacis tuza turi kumwe kandi ndashimira rwose n'abapadiri bayobora na padiri promoteur padiri mukuru Bosco na cyane cyane n'abepiskopi bafasha kuitangaza makuru kuko rira ari umuyoboro w'inkuru nziza kandi aho turi hose turabashyigikiye namwe barayiki mu bakati kiliziya rwose ari abatekinicien n'abandi bose ukuntu mwakira neza abantu muri hano muri ahantu haciritse hakiri ubukene ariko muhoro mwizere ko rwose tuzabavuganira utaha mukazaba mufite ibikoresho bya ngombwa n'agahimbaza musiki kangombwa maze kuko nicyo tubifuriza kandi Imana izabidufashamo Padre murakoze cyane reka mbashimire babwira ko ikiganiro cyo cyari gitondo cy'urumuri umwanzi w'ibihe na amasaha isaha twagenewe irageze ariko Padre turacyari kumwe twize ko no gutana tumukenera tuzamutumira mu gihe gito tukiri kumwe bitarenze icyumweru murakoze cyane reka nshime cyane equipe technique yamfashije kuri kamera hari dufite umukiza Eugene muri technique harimo Claude Habimana ndetse na Habirwe Jean Pierre nkaho nge mubana kuwa mbere kuwa gatatu ndetse no kuwa gatanu mu kiganiro umutumirwa aho mba ndi kumwe na Felibie Hirwa Tuyisenga utabashije kubona kwimuza kuri mu zakazi ndabashimiye kandi ngo mugire umunsi mwiza Nyagasani akomeze kubaha ibyo mwifuza byose Imana ibarinde